Reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe mwese dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Mbaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi ni tariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 umwaka ni 2024. Birumvikana turi gusatira mu mpera z'umwaka ari nako ibintu byose bigenda birushaho kugenda biba neza cyane, twunguka byinshi bitandukanye, twunguka ubumenyi ndetse tureba byinshi bigezweho muri rusange. Nyange nzindukanye amakuru y'imikino agezweho, nje kubabwira byinshi bitandukanye, amakuru mashya ari kuvugwa hano mu Rwanda muri rusange na byinshi bitandukanye ku makuru ari kuvugwa muri ekipe ya APR Football Club. Byose tuzaza kuba tubigarukaho. Abakinnyi ba ekipe ya APR Football Club bitwaye neza muri ekipe nationale, bimeze bite? Ese gahunda zabo zimeze gute muri rusange? Icyo musaba no kugumana nanjye gusa, ubundi ugakanda subscribe, ugatanga like n'ibitekerezo bya muri commentaire, ubundi tukarushaho kugenda tubana ndetse tunarebera hamwe ibyo byose bitandukanye kandi byose bifite uburyo hitano kwa tano kabisa. Akaba ari byo tugiye kuba tugarukaho muri rusange. Njyewe nitwa Jean-Vie Mukama, iyi ni Talent TV show. Wowe wahisemo kubana natwe ndagushimira, kandi nawe ugiye kubana natwe bwa mbere ukana subscribe ndagushimira, kugira ngo nawe nje mu muryango mugari wa Talent TV show ujye ubona amakuru menshi agezweho, icyo twita sports updates ndetse n'andi makuru atandukanye agiye kuba agezweho kuva ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11. Mugiye kubona byinshi mutegeze mubona kuri Talent TV show. Icyo ni ikintu mbizeje, cyangwa se mbijeje kamvuge gutyo, ni ikintu ngiye kubizeza ku buryo amakuru yose mwifuza muzajya muyabonera ku gihe hano mu bice bijye bitandukanye, yaba iby'ubukungu, ibi bitandukanye, byose muzagenda mubibonera kuri Talent TV show. Muranyemera niba muzabireba, kuko nimwe nkorera muraza kunyemera, kandi ndabizi neza ko muzabireba tugafatanya kwagura umuryango wa Talent TV show. Ku mugoroba wo kuri uyu wa kane nibwo ikipe y'igihugu Amavubi yakinaga umukino wo kwishyura, umukino ubanza wayo yari yatsinzwe n'ikipe y'igihugu ya Djibouti igitego kimwe ku busa. Ni skandali ya mbere yabayeho mu mateka y'umupira w'amaguru mu Rwanda kuko ni ikipe y'igihugu ya Djibouti itsinze ikipe y'igihugu Amavubi yabo no mu bakiri imbere mu gihugu, kuko no mu bana ntibyigeze bibaho, muri vore ntibyigeze bibaho, no muri basket no mu bagore nta bantu byigeze bakikipe ya Djibouti itsinda u Rwanda. Ku itariki 27 rero byarabaye, ikipe y'igihugu ya Djibouti itsinda u Rwanda mu mukino ubanza wo gushaka itike ya ronde ya kabiri yo gushaka itike yo gukina igikombe cya Afurika cy'abakina imbere mu gihugu, African Champions Cup, ubwo ni CHAN muri rusange. Ibi na 2024 izakinirwa mu bihugu nka Tanzania, Kenya ndetse na Uganda. Ikipe y'igihugu Amavubi ku mugoroba baje bafite gahunda yo gukosora ibyakozwe nabi mu mikino ibanza. Birumvikana ko ekipe y'igihugu Amavubi yagombaga gukora ibishoboka byose kugira ngo ibe yatsinda umukino wagombaga kwihuza na Djibouti, kandi ukaba wanabaye. Again nanone rwo abakinnyi ba APR Football Club barindwi nibo bari bari mu kibuga, banitwaye neza cyane, aho ibitego byose bitatu Amavubi yatsinze byose byagizwemo uruhare n'abakinnyi bakinera ekipe ya APR Football Club. Ubwo tuvuze ngo umukinnyi runaka yagize uruhare ku gitego cya runaka, tuvuga pass decisive, tuvuga assist, tukavuga n'uwa scoringze, aho ngaho tuvuga ngo umukinnyi yagize uruhare mu gitego. Igitego cya mbere cyatsindwa na Olivier Muzungu kuri pass ya Ruboneka Jean Bosco, igitego cya kabiri nacyo gitsindwa na Dushimimana Olivier Muzungu kuri pass ya Ruboneka Jean Bosco, mu gihe igitego cya gatatu cyatsindwa na Tuyisenge Arisene Tuguma kuri pass ya Mugisha Gilbert. Byumvikane ko ni duo y'abahungu ba Darikonovic ndetse na Richard Karasira, ubwo ni Colonel retired Richard Karasira, barimo baritwa neza mu kipe y'igihugu, barimo baracuranga umuziki, barimo barakora ibintu byinshi bitandukanye. Amakosa akozwe mu mukino ubanza abahungu bayakoze mu mukino, bayakosoye mu mukino wo kwishyura. Birumvikana ko
ari bimwe mu bintu byiza cyane byaraye bigaragaye ndetse na bimwe mu bintu byiza cyane byaraye bigaragaye mu mukino wa ekipe igihugu Amavubi. No mukino kandi wakurikiranwe n'umukuru w'igihugu no mukino witabiriwe na His Excellency Paul Kagame warebye abahungu bakina na Djibouti ndetse abanumugisha kuko Amavubi yahise akora ibitangaza arasa Djibouti byihuse cyane namo yarafite yagombaga guhita yirasa nta bintu obigi mikino birangira ekipe nationale yitwaye neza ikaba igomba kuzahora n'izakomeza hagati ikipe y'igihugu ya Kenya ndetse n'ikipe y'igihugu ya Sudani y'Amajyepfo yabakina imbere mu gihugu kugira ngo bakatishe tike yo gukina igikombe cya Sekya Chani kizakirwa na Kenya, Uganda na Tanzania mu myiteguro n'ubundi yo kuzakira igikombe cya Afrika cya 2027 kuko yababyamaze kuba byemezwa ko ibyo bihugu bitatu igihugu cya Tanzania, Uganda ndetse na Kenya ari byo bizakira igikombe cya Afrika cya 2027. So bakaba bari gukora byose kugira ngo bategure neza batangire ghosting ayo marushanwa. Murabizi ko ibyo ni ibintu biba buri ni ibintu biba baba guteguza kumenyera ghosting aya marushanwa. So APR Football Club rero abakinnyi bayo bakoze bitwara neza cyane aho abakinnyi ba APR babanje mu kibuga ari aina atikamana namo wenda mbakubwira nabamenye abakinnyi ba APR babanje mu kibuga ni uwitwa harimo abakinnyi ba APR babanje mu kibuga harimo Nshimimana Yunus Watara yabanje mu kibuga hakaza Byiringiro Gilbert Kagege yakuye mu kino w'ikinyo mukino we wa mbere muri equipe nationale akaza Ruboneka Jean Bosco ni ibisanzwe Dushimimana Olivier yabanje mu kibuga mukino ubanza nabwo yari yabanje mu kibuga akaza n'igena Kerema ni ibisanzwe Claude Nomagabo ni ibisanzwe Mugisha Gilbert nabyo ni ibisanzwe muri make uretse Taiba na Ngabonziza Pacifique na Muhawe nayo Gad yewe na Kevin Muhire captain nibo bakinye bataraba APR Football Club babanje mu kibuga nibo bakinye bataraba nyamukandagira babanje mu kibuga yango niyo foto murimo murayibona birumvikana ko APR Football Club still ubwo nubwo abantu banga kubyemera cyangwa se bakazana ama excuse utamenya ngo ari guturuka he still iracya supplying cyangwa se iracya delivering abakinnyi muri equipe nationale iracya batanga kandi biri gutanga umusaruro abakinnyi bane bagize uruhare mu bitego bitatu it means ko APR hariya ubundi nicyo bita gukora deal aba bahungu rero barashimirwa byimazeyo yaba Kerema ya Puto yaba Muzungu yaba Ruboneka n'abandi sene bose baraza gushimirwa aba bakinnyi kandi uyu munsi bareta bari reportinga ishyorongi nimugoroba barakora imyitozo n'abagenzi babo barakora imyitozo n'abagenzi babo bari gutegura umukino ekipe ya Gorilla Football Club igomba kwakiramo ikipe ya APR Football Club ku cyumweru saa 9 z'umugoroba kuri Kigali Pele Stadium. Abangaba bari muri ekipe nationale nibyo bagomba guhita bariportinga muri camp ishyorongi byihuse cyane. Match ya mbere Kigali nta munano bafite nta ndege bateze bakoraga training bagomba kugenda gato bakomeza training bagategura game Amavubi afitanye na Gorilla muri weekend ku cyumweru saa 9 nibwo nyamukandagira mu kibuga cy'Ikasimitutu iza kubimanuka mu kibuga. Abakinnyi bandi bameze neza nta kibazo na kimwe gihari kuri APR ibintu byose biri ku murongo urebye navuga yaba match ya munani nibyo iri ku cyumweru saa 9 Gorilla aba yakiriye ekipe APR ejo nabonye Gorilla iri gushotorana Gorilla yakoze ibishoboka byose ikora iyo bwabaga irashotorana bari bati Club Giant bazayibangamira kandi nabo barabizi neza ko mu mateka yabo bitwabo Gorilla bitwabo ntago bazi ngo gutsinda APR Football Club ubundi muri rusange biba bimeze gute nta nubwo bazi uko babimeze nabo nyine ni ibintu bicara nk'abandi bose bakajya mu mateka bagafata amakaramu bakandika nyine bakiga amateka ko gutsinda APR Football Club bibaho you know. So ikintu gihari rero aka kanya abakinnyi boss BPR bari ishyorongi bari kuri reportinga mu myitozo n'umutoza wa Darikonovic ibintu byose bimeze neza urumva
muri make mudu ni yose muri camp equipe PR mudu ni yose ibintu bimeze neza you know abantu bari gukora iyo bwabaga abantu bari gukora iyo bwabaga kugira ngo APR yongere igaruke kuko no muri APR barabibona neza cyane arabibona neza cyane ko nubwo nta muntu azanga kubwire ngo bimeze gutya barabibona neza ko abasaza ba Rayon Sport reka mbita abasaza kuko niyo mvuga imenyerewe muri iyi minsi abasaza ba Rayon Sport bagarutse mu bintu byabo urumva aba Paul Muvunyi tuzi Rayon Sport yo kubwa Muvunyi iyo reyo turayize tuzi Rayon Sport ya Gacinya tuzi Rayon Sport yabari aba Prosper batangaga amafaranga ajya kumva Gacinya ahantu haturutse izina rya mafia sinzi niba muhazi ukajya kumva koze nk'ikintu akaba kuyimukinnye mu ikipe ya APR Football Club abantu barabizi uko bayanike bagiye uko barwatu bya buduru bagiye ukabona umusaza koze skandale nk'iyo ngiyo cyangwa se koze dini nk'iyo ngiyo abantu twese bagahita nyine wifata ku munwa bakavuga bati oya ibi ntago bibaho ntago umuntu yakora ibintu ngo bikunde urumva ibyo rero iyo utangiye kwanga umuntu yakora ibintu ngo bikunde aho ngaho arakurasa aho ngaho arakurasa urumva akaburuka ibintu bimeze so ikindi nagarukaho mbere yuko ngara ku musozo n'izindi updates zihari wenda ngingiye mu yandi makuru atandukanye nuko Rudasingwa Prince muramuzi wa Rudasingwa Prince wa Rayon Sport yatangiye imyitozo yoroheje by'imvune byagabanyutse bwo n'ibindi n'izindi updates bwo twa turi garuka kuri ibyo bitandukanye so ikindi nakubwira soni ikiye mu bijyanye nicyo Haruna Niyonzima agiye gukorera abanyarwanda anenga federasiyo rwose hano yayinenze bihagije agaruka ku mukino we wa nyuma yambaye mwe na Haruna Niyonzima yagarutse ku cyifuzo cye cyo kuzakira umukino we wa nyuma agasezera mu cyubahiro mu ekipe y'igihugu Amavubi ati ibi yabigarutse mu gitaramo cy'urwenya cya Gens gitegurwa n'umunyarwenya Fahim Merci avuga ko mu gihe Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa itategura umukino wo kumusezera mu cyubahiro nyuma y'imyaka 18 n'imikino 110 yakiniye Amavubi akanayibera kapiteni we azicara agatumira bamwe mu bakinnyi bakinanye bategura uwo mukino we wa nyuma muri ekipe nationale ati nubwo abanyarwanda batabinkorera nge nzabikora ku bwabo bamwita Haruna Niyonzima afundi wa soka fundi wa soka niwe watangaje ibyo byose muri rusange ubwo akibyo ngibyo bikaba byanaje nyuma y'ikipe y'igihugu Amavubi itsinze Djibouti bakabona tike imbere ya His Excellence iki kintu abantu bakinote barakimenye urumva angabundi na ni ibituba dushaka nubwo nabonye abakunze amavuye mutigeze mwitabira match nakoze amakosa mwebwe naweze mwitabira uyu mukino ubwo ni nako kandi muri weekend tugiye kwinjamo n'ubundi turahita tudangira kugaruka muri shampiyona tuhita shampiyona zirahita zigaruka ubwo byari update ndi kugenda nyuzamo gake gake ikindi abakinnyi batemere gukina uyu mukino cyangwa se batemere gukina Journée abakinnyi batemerewe gukina Journée ya munani ni ya mikino kiteganyijwe mbere yo kugaruka kuri ibyo bindi imikino iteganyijwe ni Gasogi United uyu munsi kwa gatanu Gasogi United irakira Etincelles saa 9 ku munsi w'ejo kwa gatandatu ubwo nabyo tuzajya tubigarukaho ikipe ya Bugesera izakira Musanze Police FC yakire Rutsiro Rayon Sport yabwo match ya Amagaju nayo yakire Vision izo matches zose mubwizi zaba saa 9 mu gihe Rayon Sport izakira Kiyovu Sport saa 10:00 ni mu gihe kandi ku cyumweru Marine izakira Mazi United Mukura yakire Ice Kigali mu gihe Gorilla izakira APR Football Club iyo mikino yose ikaba iteganyijwe kuba ku isaha y'isaa 9 z'umugoroba muri rusange nuko ibintu bimeze rero abakinnyi batemerewe gukina uyu mukino Gorilla nako kandi abantu bashaka kuzareba match ya Gorilla amati yamaze ko agera hanze Gorilla yishyuje ahasanzwe 3,000 atwikiriye 5 VIP 10
VIP ni 2020 kugura tike urakanda kenyeri 993 kenyeri 3 kenyeri 1 akadirishya ubundi ukurikize amabwiriza n'ubundi uraza guhitamo AP APR nagorira uraba uri kubibona ubwo ukurutonde rwa shampiyona ruhagaze ikipe ya Gorilla niyoboye shampiyona na munota 18 mu mikino 7 imaze gukina mu gihe ikipe ya kabiri ya Kigali na munota 13 mu mikino 6 mu gihe kandi ikipe ya gatatu ari Police na munota 12 mu mikino 6 Rayon Sports ikaba ya kane na munota 11 mu mikino 5 muri rusange ubwo iko ni ibintu bimeze makipe abiri ya nyuma kugeza kuri na munota na ekipe ya Etincelles mafite amanota 15 imikino 6 mu gihe cyo Sport nayo ifite amanota 3 mu mikino 6 imaze gukina byumvikane neza ko noneho ekipe zatangiye gondagurwa kabisa birimo biragaragara anga umuntu uri kwisha byanze kwisha ntago biri gukunda abakinnyi batemere gukina uyu mukino wa June ya 8 binchikiye bano batemere gukina June ya 8 rwose Rwanda Premier League ero kibitangariza ariko naga ari benshi EP cyo wamenya nuko APR nta bakinyi fitemo batemere gukina APR abakinyi bayo bose barahari so komeza ugire ibihe byiza tuzegura mane makuru yacu ataha tureberamwe byinshi bitandukanye n'andi makuru aza kubagezweho nyine twa Janvier Mukama Internet TV show imana ibarinde